Bakunzi ba Radio Iteme, banyarwandakazi banyarwanda, banyamuryango burundi n'abanyarwanda bari impinduka, ngiye kubasuhuza muri kumwe nanjye Ashiri Kamana mu kiganiro rubyiruko kanguka. Uyu munsi ntatinze ndi kumwe na mugenzi wanjye Ntwari. Tuje kuganira ku kibazo gikomeye cyugarije abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane urubyiruko. Ikibazo cyabaye karande. Ikibazo cyabaye karande, twakunze kumva ubutegetsi butandukanye buzana ibintu by'amacakumiri mu baturage, bamwe ngo ubutegetsi n'ubw'abahutu, abandi ngo n'ubw'abatutsi, ariko ibyo byose ugasanga umuturage ararengana, umuturage arakenye, umuturage arahura n'inzara. Iyo nzara n'ubwo bukene ntago bitoranya. Ayo masasu abapolisi barasa abaturage ntago batoranya, nabo bantu basengerwa ntago batoranya. Ariko hari ikintu kibazo gikomeye cyane, urugomo Perezida Kagame yashyize ku Banyarwanda yageze aho arurenza imipaka y'u Rwanda. Muribuka iby'i Burundi 2015 ashaka gukora kudeta, ku buryo abanyarwanda bajya i Burundi abantu babikanga. Muribuka amanyanga yakoze mu Bugande, gushimutira y'abantu, kwicira y'abantu. Ubu abagani nabo babona umunyarwanda batuye basanga ari maneko ya Kagame. Murabizi abantu yiciye muri Kenya. Ariko none birarenza aho ngaho, tujye mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbibutse ko iki gihugu kugira ngo intambara igeyo, nuko Kagame n'abandi ba perezida bamwe nabo mu karere bafatanyije na Kabila bavuze bati tugiye gukuraho Mobutu. Kagame icyo gihe yitwazaga ibintu bibiri: gucyura impunzi no kurwanya intera ngo na exfar bashaka kwisuganya ngo bongere batere u Rwanda bafata ubutegetsi. Baragenda bakora amarorerwa, bice impunzi zitagira ingano, miliyoni z'abantu zirapfa. Ariko icyari kibyihisha inyuma ntabwo ari izo mpungenge Kagame yagenaga avuga zitari n'impungenge, kuko mu byago by'abantu Kagame akuramo ibyishimo, yungukira mu byago by'abantu. Umunezero w'abantu kuri we ni ikibazo, ibimwungukira ni ibyago abantu banyuramo, ibibazo bikomeye abantu banyuramo. Icyo gihe batera na Laurent Désiré Kabila, nta na rimwe Kagame yigeze avuga ikibazo cy'abatutsi n'abarwandafone bari muri Kongo. Ntacyo yavuze. Icyo kibazo yaje kukivuga ari uko Kabila uwo ngo bateretseho yageze akabona ko afite umugambi wo kugira ngo bayobore kiriya gihugu, bagifate bugwate, bagikontrole mu gisirikare, bagikontrole muri politike, ubukungu bwose babukontrole. Kabila arabananira, umuhungu araza nawe ubwo bafite uko bakoranye n'uko bagiye bahangana birakomeza. Abantu bapfa, abana b'Abanyarwanda bapfira hariya, nabo batutsi muri Kongo bapfira muri izo ntambara, nabo Rwandafone bapfira muri izo ntambara. Bagenda babateranya ngo abanyamasisi bashwanye n'abanyamurenge, abanyamurenge bashwanye n'abaki, hari amoko menshi, bamwe ngo bapfuye inka, abandi ngo bagize iki. Ibyo byose Kagame akagenda nk'umuntu ugiye gukongeza umuriro, akanagaruka ku rundi ruhande nk'umuntu uje kuwuzimya, guteza ikibazo ukanigera nk'umuntu ngo uje kugikemura. None n'aka kanya turimo kuvugana, abana b'Abanyarwanda abagiye bakurikira amakuru barimo gushirira muri kiriya gihugu.
igihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuva umwaka ushize twabaye ko iki gihugu gifite ubukungu n'ubushobozi burenze ubw'u Rwanda. Abantu banze kumva, twagiye tugira inama urubyiruko ko rutagomba kujya kwijanika muri ntambara ya Kagame igamije gusahura ubukungu bwa kiriya gihugu. Abantu bamwe barumvise, abandi ntago bumvise. Na n'ubu ngubu abantu baracyitabira urwo rugamba. N'ubu ngubu noneho ikintu gikomeye ni uko twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo Abatutsi bene wacu bari muri Kongo bamerewe nabi, tugiye kwitabara, tugiye gutabara bene wacu. Ibyo ni ikinyoma, ni ukwibeshya. Mushobora kumwibeshya nkana ubwo muri abiyahuzi, kandi reka mbifurize iruhuko ridashira. Abazagenda hariya bavuga ngo bagiye gutabara abandi, Kongo ni igihugu gifite ubuyobozi bushobora gukemura ibibazo byabo niba babifite. Ntabwo bireba Abanyarwanda, ntabwo bireba Kagame. Igishishikaje Kagame ari no gusahura ubukungu bwa hariya, nta bindi. Nujyayo rero ngo ugiye gukemura icyo kibazo kandi ugiye mu nyungu za Kagame, ibizakubaho nkifurije iruhuko ridashira. Nta muntu nifuriza urupfu, nta n'umuntu nifuriza ibintu bibi, ariko niho biri mu kugana. Umubare w'abantu twabonye ku mbuga nkoranyambaga, abana b'abasore bakiri bato bishwe kubera nyine intambara, indege zirarasa, abantu bafite amasasu, bafite imbunda, bagomba gusubiza igihugu cyabo icyubahiro, bagomba kurengera ubusugire bw'igihugu cyabo, bagomba kugura umutekano mu gihugu cyabo. Barimo kwitegura amatora ejo kwa 12, bavuze ko ayo matora azajya kuba buri mukongomani ari mu rugo rwe. Mwebwe murajya muri ibyo bintu gute? Murajyamo nkandi, cyane cyane ko mujyayo kubera umwitwa Kagame. Kagame ntago ari muri Kongo, ntago ajya guhangana n'izo sukoye. Abana be baradamaraye, baratembera, bajya muri match, bafite business mu gihugu, basohoka hanze. Abandi bana barakeneshejwe. Mwebwe namwe murajya kwitabira ngo intambara ya Kagame ni ubujiji, ariko ni n'ubwiyahuzi. Noneho mbere y'uko mpa Ntwari ijambo, amateka yisubiramo kandi y'amateka yisubiyemo ni ngombwa ngo tuyavuge kugira ngo abantu bamenye ko ibyo tuvuga bifite ishingiro. Mu ntambara ya kabiri isi yose hari umugabo wiyemeje ngo gufata isi yose akayigira uko yishakiye, Adolf Hitler, wari perezida w'Ubudage, akaba yari na perezida washinze ishyaka ry'abanazi. Bakoze amarorerwa, barishe, ndetse bafashe n'abana barabaformata nka birabona mu Rwanda barabaformata. Ku buryo Hitler mbere y'uko apfa, abantu yagiye guhura nabo ajya kubaha amapeti bari abana i Berlin hariya mu mujyi, nibo bagiye guha amapeti. Abasigaye barwana ku mujyi n'abo bana babahaye amaroketi ngo nibabona brende z'abasoviyeti bajye bazirasa. Buri gihe urubyiruko rurahohoterwa, babanje kurwoza ubwonko bakarushyira no mu bintu bibica batazi bo iyo biva niyo bigana. Ni nako turimo kubona urubyiruko rwo mu Rwanda rwayobye, niko rurimo kwitwara. Murimo kwitwara kuri Kagame nk'uko urwo rubyiruko na rwitwara kuri Hitler. Ariko dore abo bagabo aho bahuriye na Kagame abyumvireho. Hitler muri iryo rari, muri uwo muco wo kwikuza, uwo mwuka wo kwikuza, esprit hegemonique, ariko irimo na esprit diabolique, ikazamo n'ikintu bita ngo megalomani, kumva ko uri umuntu w'igihangange kandi uri ubusa, kuko ibintu byose ufite Kagame ejo bundi Ntwari yarabikubwiye ubikesha Abanyarwanda, kandi nabwo wifashe ku ngufu ntabwo babiguhaye ku bushake. Kubera iyo mico, Hitler yaravuze ngo agiye gutera igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Nicyo gihugu kinini cya mbere ku isi. Yarateye yica benshi. Yageze hagati baramugarukanye kugeza binjiye i Berlin, abonye bagiye kumufata ariyahura n'umugore we. Muri abo bantu bakundaga Hitler harimo umugabo witwaga Joseph Goebbels, yari ministre wa propaganda ya Hitler. Wamugiranye n'aba ba Albert Rudatsimburwa, aba ba Gatete Nyirimigabo, wamugiranye n'abo ba n'uwo ministre wongerwa ministre ngo ni Jean Damascene Bizimana. Abo bantu bose baza nabo ba Tito Rutaremara, bose wabageranya nabo bantu ni abantu biyemeje kurengera iriya ngoma mutozi, iriya ngoma imena amaraso. Uyu munsi turavuga ibintu tutabinyuze ku ruhande kubera ko turimo kuvuga ubuzima bw'abana b'Abanyarwanda burimo kubura mu maherere. Aba bana bagombye kuba bari mu ishuri cyangwa bari gukorera igihugu, batanga imisoro, bafasha imiryango yabo, bifasha bubaka igihugu, ariko barimo kwicwa hariya. Ibyo bita mu Gifaransa ngo cher à canon,
ku nyungu zande za Kagame. Niba ni nyungu zirimo, nta nyungu zirimo. Hitler yateye icyo gihugu baramugarukana. Ariko bari bamugujije bati wijyayo. Wirwara intambara nyinshi utazishoboye. Kagame nawe umwaka ushize ati ibyo Tshisekedi yambwiye ko tuzakora na mu buhahirane n'ibihugu byombi kuba bampaza habu nkeya nkazitunganya kuba bakwemera ko Rwanda eya igenda ikajya za Bukavu na za Kinshasa ntibihagije ngomba kwigererayo nkakora ibyo nishakiye muri kira gihugu. Umuntu waguhemukiye ariko ni wowe wihemukiye kubera ko niba utazi no kumva abantu ngo umenye abagutega imitego nabwo ufite ikibazo gikomeye cyane. Uwakubwiye ngo tera Kongo ngo ngira uzutse M23 ngo tere Kongo ngo ugiye gufata Goma na nubu ntago murayifata n'uduce twinshi mwaramufite batubambuye abana bapfa. Ibi ni ibintu bibabaje cyane. Kagame wanze kumva kubera wa muco wawe wa mwuka wawe kwikuza ubwo bugugu wakoranye iyo kamere mbi ituma abana barimo gukomeza gupfa bapfira mu gihugu kitari icyabo mu ntambara itari yabo mu bintu bijyanye n'amanyanga yabo. Nawe utinye gutera Kongo. Kongo ni inshuro 98 ubutaka bw'u Rwanda. Uti ndabatera nzagerayo nzakora ibyo nshoboye. Niyo waba ufite strategi z'intambara zingana gute. Igihugu kikurusha abaturage, kikurusha ubukungu, kikurusha n'abantu bagendera ku mategeko mu myanya y'ubuyobozi ntago wagishobora. Ibisigaye abanyarwanda batazajya hariya muzareba ya mateka y'amaherezo ya Kagame. Niho birimo kugana. Tunibaze ese Kongo izasubiza umutekano ku butaka bw'igihugu cyabo bwose hanyuma irekeraho ngaho. Kuko nirekeraho ngaho Kagame akaguma ku butegetsi mu Rwanda. Ibi ndabivuga mbihagazeho nabisubiramo. Kongo ni ikemura ikibazo cy'umutekano ifite ku butaka bwabo. Bakakirangiza M23 yose ikirukana. Ariko M23 ni RDF ikirukana. Igihe Kagame akicaye ku ntebe y'ubutegetsi mu Rwanda, isaha n'isaha azarema indi M23 cyangwa rime M29 cyangwa X39, sinzi uko nabyita, azahora arema ibintu bitandukanye. Nk'uko n'ubungu bagenda yisobanura ngo ni ikibazo cy'umupaka, ngo ni ikibazo cy'abatutsi ngo bahoterwa, ngo ni ikibazo cy'uko ngo ubuyobozi ngo budakora neza, ngo ni ikibazo cy'uko ngo bategura amatora bagaba bashaka ngo intambara ngo ituma ngo umuntu yatorwa. Ibintu by'amafuti biraho ngabo. Impamvu mbyita amafuti ni ukugira ngo Abanyarwanda mwebwe mu byumva cyane cyane bashyigikiye Kagame mwumve niba amafuti ya Kagame afite agaciro n'uburemere bigomba gutuma abana b'Abanyarwanda bagenda bapfira ubusa. Ntwari rekandikira aho ngaho rekanguye ijambo usuhuza abadukurikiye kandi nawe utubwire cyangwa se uducire muri make iki kibazo Kagame akomeje guteza muri Kongo yitwaza ubwoko bw'abatutsi yambukiyeho muri uyu Kagame uvuga abatutsi yateye abana b'abatutsi dufuni muri 1993 abana b'abatutsi bajyaga muri RPA babatera udufuni ngo barize ngo bavuge igifaransa ibintu nk'ibyo barabica. Kagame yishe aba ofisiye bakomeye bakoranaga nawe muri RPA b'abatutsi kandi benshi bunyenyenzi bayingana waswa aba Dr. Furuma yarisha abo bantu bose na n'ubu ngo barakomeza arica. Nabo yavuga ngo yarokoye muri genocide barwigara abana iyo mugabo ba idamangiye abo ba Kizito n'abandi benshi n'abarakomeza arica. Kagame araza yica mushiki wa Rwigema abo bakayita ari Kagame yarakomeje arabica abana ba bunyenyenzi abana babayingana abana bakayita ari bari hehe. Abo si abantu bitangiye igihugu bavuze bati izi mpunzi ntizigomba gukomeza kuba mu buhungiro tugomba gutaha. Abo bana bari hehe hariya tubona abana ba Kagame gusa. Ni ibintu abantu batagomba gukomeza gukinisha no kuyobya cyane cyane urubyiruko. Kagame ni umwanzi w'abatutsi. Ibyo yabakoreye abambukiraho muri 1994 ahanura indege irimo abaperezida babiri Tito Rutaremara akajya kuri BBC muri mwumvo n'imvano si nibwo ku mwaka wariho ngo ntago twari tugamije gutabara abatutsi ngo icyo twashaka ni ugufata ubutegetsi. Mwaraje muteza akavuyo muteza akaduruvayo abantu barapfa baricwa baratemwa mureba mvuga bati nibakomeze batemwe dufata ubutegetsi n'ubundi ntacyo batubwiye nabo dusanze mu gihugu.
gahunda mugenda abantu bose mubayobora mu nzira imwe yuko bose bagenda bakagarukira muri Congo nirukankana abanyarwanda bavuye ibyumba murabirukankana mu nyira za Kibungo za Kigali ngari za Kigali hose murahatambuka mudirije abantu muyobora abantu bose muri Congo muragenda mujya kubatsemberayo hejuru yo kwiba ubukungu bw'igihugu cy'abantu na nubwo mugikomeje none muracyagarura iturufu ngo y'ubwoko ngo bw'abatutsi ibyo ntabwo bizakomeza ntwari ijambo ni ryawe murakoze mu bandi mwanshire mbanje kubasuhuza nsuhuza n'abanyarwanda aho bari hose yaba abari imbere mu gihugu yaba abari hanze y'igihugu kandi nkomeza gushimira n'ubuyobozi bwa Radio Iteme bukomeje kuba ijwi cyangwa se inzira yo gutabariza abadashobora kwitabariza ashire ibintu birimo biraba muri Congo ni ibintu bibabaje cyane kandi biteye amakenga biteye n'inkeke cyane ku bantu kubera ko ni ibintu bimaze igihe kandi icyo gihe bimaze nicyo gihe abantu bamaze bapfa babigwamo kandi gitera inkeke cyane kuruta n'ibindi byose nuko n'ubu ngubu bigikomeza kandi n'abantu bagikomeza gupfa kuko kugeza igihe cyose ibintu bizaba bitarahagarara abantu bazakomeza gupfa wabivuze neza cyane ariko giye kongeramo nk'ikintu cy'umucyo cyangwa cy'urumuri kugira ngo nk'urubyiruko rugenzi rwanjye rubashe kwibona neza muvandimwe ashire nka wowe udukuriye cyangwa se n'urubyiruko mu rubyiruko bashobora cyangwa bakunda gukurikirana amateka hazagira uzatubwira ikintu Perezida Kagame yaba yarabayemo cyangwa yarakozemo cyangwa se yoba yaraparitisipyemo cyagiriye abandi bantu inyungu atari inyungu ziwe ku giti cyiwe dushake dutangire n'igihe intambara yo muri 1990 yatangiriye ese intambara yo muri 1990 ko tuzi za ngingo za FPR ari amahema ya FPR yarimo irarwanira umurongo wabo bagenderaho ariyo yaragize umurongo wabo bagenderaho byaje kungukira nde mu nyuma ninde nyuma yabyo byarangiye ari nde bigiriye akamaro ese byagiriye abanyarwanda akamaro ko mu mahame yabo harimo guca ubuhunzi ni abahungutse kiriya gihe basubiye guhunga of course barahari ese ko mu mahame yabo ikintu cy'umutekano cyarimo ese uwo mutekano koko warabonetse ni abantu barokotse batapfuye batishwe na leta ya Habyarimana Imana ikaba ikanabafasha muri jenoside ntibapfe ariko bapfuye kuri leta ya Kagame bishwe na Kagame barahari ni ukuvuga kigeze gikurikizwa cyangwa cyubahirizwe ubuyobozi burande bonne gouvernance n'ibyo by'ibintu byose twarabivuze mu maseri twagiye dukoraho ibiganiro nta nubwo ndi bubisubiremo ariko ibindi ko bivuga kugira ngo abantu babone ko ibintu byose Kagame arimo hari ukuntu byabituna kuri we hari ukuntu bigenda ariko aho bigenda bijya hose bikagenda bigomba kuzarangirira he bigomba kuzarangirira kuri we wavuze ba bunyenyezi hari ba bayingana hari ba biriya mu bagire koloneli hari ba damu waswa abo bose n'abantu barwanye hari ba rwigema aho bose n'abantu barwanye hari n'abandi barabakadazi bari muri biro politike ya FPR mbere yuko bafata igihugu hari nk'abagahima Gerard hari babihozagara hari abantu benshi ese uyu munsi tuvugana iyo tugiye kureba tukareba FPR icyo gihe twarana naho iri uyu munsi nuko na FPR ibayeho ninde
ubenefitinga cyane cyangwa ugira wabonye benefice mu byo FPR mu gufata igihugu kwa FPR hari buza tabana babo bari he se koko bari he bari he harusi yo bari ko nigeze kubona Kagame avuga ngo umuhungu wa Rwigema ngo nari mu gihugu ngo ntiyaje mu bukwe bwa mushiki we ngo kandi ngo yagomba kuba hari ngo ibiki apfuka ibintu byinshi ayoze umwana wa Rwigema niwe utari mu gihugu cyangwa niwe utari mu gihugu n'abandi bana se ababyeyi babo batanze amaraso yabo yatangira igihugu ariko uyu munsi babazana muri FPR abo bari batashobora no kubivuga ibi ndiko mbivuga mbwira urubyiruko ruri muri FPR uyu munsi urubyiruko bakorera iyo za bwongo bakabajuga bakajya kurahira n'ibyo batazi ese abajene mwe mwibaza ko muzakorera FPR isumba Rwigema wishinze umunsi z'umuryango wa Rwigema ubayeho gute ese mwibaza ko muzakorera FPR gusumba kuruta ba Karegeya ba Colonel Karegeya ntamwishe se ese nta rubyiruko mwe namwe tureke n'urubyiruko namwe rega ntabo badukuriye aba grand frere bacu n'ababyeyi bacu bari muri FPR ese muzakorera FPR kuruta bato mu byabagambe barinze Kagame imyaka y'ubusore bwe bwose y'ubujene bwe bwose arinda Kagame ariko si uyu munsi ari he General Frank Rusagara umunsi bari ntibafunzwe se niki muzakora kiruta icyo bakayumba bakoze kugira mushimishe Kagame ntiyashatse kumwica kangahe kose rero nimba yabangwe FPR ngo numujyango ariko ikibazo ngiye mbaza abantu bizyo okay FPR numujyango ese muri uwo mujyango uri iki uri papa uri mama uri onkle uri tante uri umwana uri umwuzukuru uri iki nimba umuntu wese uri muri FPR uyu munsi ukabuzi ko utari umugore wa Kagame utari umwana we utari umwuzukuru we mutanavukana utavukana n'umugore wiwe uri reliability ni ukuvuga ubu uyu munsi bo kuba bakubura nta gihombo kirimo kuko uhagaze uyu munsi hari abandi bahagaze ibyo urahiriye uyu munsi hari abandi babirahiye kandi barabishe nawe rero kuba bakwica bakakwisasira ntago byabasaba gutekereza kabiri ko ni ukuri ni fact nta muntu n'umwe uzakorera ese muzayikorera kuruta Kizito urukundo bamukunda gituruzi turaruzi urukundo bagira urukundo bamukunda turaruzi ahadirimba mu ma event yose y'igihugu ariko se byababujije kumwica ntabwo byababujije kumwica so rero Kagame aragukoresha ni nka kurya umuntu arya ishikarete amaze kuyikuramo kuyinyunyuzamo bwa buryo bwawe bwose agacira nuko bakora niyo mpamvu tuguma tubona tukabona abantu nk'abantuza nk'abandahiro n'abandi nkabo batomu ndahiro baguma bavuga ibitabapfu baguma bashaka ibintu byamushimisha ibyo byose babikora kubera iki ibyo byose babikora kubera ko bashaka kuguma bari relevant bashaka kuguma bari useful imbere y'amaso yiwe ariko na garanti barabizi neza yuko bari reliabilities kandi bazi ko benshi bazi byinshi abose bakabarebe barabizi yuko anytime any moment azabashyiraho yashize abandi kandi nawe nibakoresha yanakoresheje kugira ngo abashe kwica abo bose abo bumvikana nabo batumvikana rero iyo tugiye mu mateka
ukareba neza imibereho ya Kagame na gatsiko kiwe ibintu byose bigaruka ku nyungu ziwe byose bigaruka ku nyungu ziwe ibintu byose bikora kugira ngo bi satisfying ama needs and wants yiwe n'umuryango wiwe ibindi byose bishobora kukononekara cyangwa kumererwa nabi cyangwa kuhasiga ubuzima as long as umuryango wiwe umugore n'abana biwe biri safe n'ama interest yiwe ibindi byose nacyo bimubwiye icyo ni ikintu kiri clere kandi ni ikintu twese tuzi yaba bakivuga yaba n'abatakivuga twese turakizi kandi turakemera ibyo tubivuyeho tukajya ku kintu ashire wari wavuze ku bintu kuri wa do example nza cyane kuri Hitler ni example nza cyane iri very typical kubera iduha image iri clere y'ukuntu ibi bintu bimeze nu neza neza ku bantu biza amateka cyangwa se ku bantu baraba mu documentaire bakurikirana ibintu bakurikiranye histoire y'abanazi muri Germany barabizi ko birahura neza cyane n'ukukuntu FPR ibayeho kandi n'ukuntu igenda yitwara muri ino minsi hariho ibintu ugiye kureba nka state capture cyangwa se state policy y'abanazi irahura cyane n'iya FPR ibi bintu usanga sosiyete yononekaye ugasanga umuturanyi arega uwundi muturanyi mu mvukanyi arega uwundi muvukanyi umubyeyi arega umwana arega umubyeyi nabo niko byari bimeze ibi bintu by'ubushotoranyi n'abaturanyi n'ayandi mahanga nabo n'ubungu ukuntu uko byari bimeze kitere yatera za Polonye atira ahantu henshi hatandukanye ibigo byinshi ateza akajagari muri nuza mu Burayi kubera kujyana amakimbirane n'ibigo byinshi bitandukanye so ni ukuri Kagame urumva nawe ko ibyo bivuga agenda ajyana amakimbirane n'abatanzaniya ajyana n'abaganda akagirana n'abarundi akagirana n'abantu bose so ibi bintu rero bitwereka ko amaherezo ni yayandi kuko na munyagitugu n'umwe byigera bimuhira ngo bimurangirire neza bose birangira kwakundi kandi nawe arabizi ko ariko bizamurangirira gusa arabizi ko yamaze kugera ahantu kure cyane ku buryo atabigarura ikibabaje n'ababana bacu b'abakongomani b'abanyarwanda urubyiruko rugenzi rwacu bakomeje kupira muri ibi bintu nicyo kibabaje kandi aho biriko birajya bikabiko bitanga isura mbi cyane yerekana ko bigiye kumera nabi kuruta uko byari bimeze kandi bigiye gupfiramo abantu kuruta kubera ko Congo irazi izi neza yuko bazi source y'ikibazo kuvuga ngo batsinda ngo Ventura n'ibiki byose ibyo babikora ariko ikibazo ngo bafite ikibazo bafite CM Ventura kuko ibintu turabazi bazi ikiva ko bazi aho ituruka no kuvuga ubu ngo bikintu bakeneye ikintu kibafasha kugera gute guhagarika iyo soko y'ibibazo byabo ego bafite ibibazo byabo muri interieri kandi ibyo bibazo byabo badiringa nabyo nkuko basanzwe badiringa nabyo buri gihugu cyose gifite ibibazo muri interieri nta gihugu na kimwe kitagira ibibazo muri interieri yaba igiteye imbere n'ibikiri mu nzira y'iterambere bose badiringa n'ibibazo byabo muri interieri ariko kuba ufite ikibazo kiri exterieri kandi kiriko kiterwa n'umuturanyi wawe n'ikindi kintu barabizi neza yuko ntago bazatera igihugu cyangwa ngo bagitware kure buriya umuturanyi barashaka kukuzanira ibibazo ukimuka kimuka bati okay naho wahuru wa Kicukiro reka mve Kicukiro nje kuba muri Nyarugenge cyangwa nje kuba muri Gasabo ariko bihugu suko bimeze umuturanyi wakuzanira ibibazo mugerageza kuvugana mu madialogue n'ibiganiro mukaganira ariko iyo byanze bikajya mu nguvu za gisirikare buri wese agera gute prese yihagararaho buri wese arwanira inyungu ziwe so ibi bintu rero kuko ni ibintu bimaze imyaka myinshi babizi neza naho yaba atari Tshisekedi n'abandi bose n'abakongomani bose muri rusange barabizi neza yuko iki kibazo kugira ngo kirangire une bonne fois pour toutes nuko babanza bakadidingana Kagame
n'agatsiko kiwe mara kudiringa nabo bazabarangije inventru barabizi bazabayirangije in bonne foi pour tout barabizi neza niyo mpamvu kwikubita n'ukuri igisirikare FARDC bigeze training barimo barakora na equipment bafite ubu ngubu bari well equipped bari well trained ubu ngubu kandi bakunze no go training abandi bafite na ma resources akenewe kugira ngo bakomeze kubikora bafite na finance bafite financially very stable kandi bafite ubushobozi bukenewe kugira ngo bakomeze kubaka igisirikare cyabo bakoze kubaka igisirikare professionnel kandi gishobora kurinda ubusugire bw'igihugu gishobora no kudiringa n'ama threats ari external so ibyose barabishoboye nuko barabizi neza yuko kudiringa na inventory it's just numwanya mutoya bakadiringa nayo nkuko babikoze muri 2013 nimba nibuka neza bakadiringa nayo bakayikura mu gihugu nabo barabizi n'umwanya muto ariko ubu ngubu ikintu ariko bariga barimo biga ukuntu apana bya bintu byo gukata igiti bakagikatira hejuru ariko biga ukuntu igiti ahubwo bakirandurana n'imizi kandi birumvikana aba ni abantu turiko turavuga nshire mu bandimwe n'abantu bagerageje kuvugana nawe n'abantu bagerageje kuzana ubushuti n'abantu bagerageje kubwira ibiganiro inshuro udashobora kubara n'abantu bagerageje ku proposa ama deals ya cooperation ama bilateral agreement nukuri yo bafasha kuzana bemeye kurekura ibintu byinshi ibindi bihugu bitarekura bemeye kugira ama sacrifice ibindi bihugu bidashobora gukora ariko babyemera kugira ngo babone ko babona amahoro n'abaturage babo bakabona amahoro kandi natwe ku Rwanda rw'u Rwanda rwo rukagira gute rukabona amahoro ariko buriya inda nini ni ikibazo gikomeye cyane inda nini ayo umugani namba ari umugani ari katabo kisiya rusahuzi idahaga inda nini ntigera yuzura kandi rero uko yaguka buriya ubwo umuyiha yaguka niko iguma ishaka byinshi iguma isaba byinshi kuruta ibyo wayihaye ejo inda nini birangira imenetse na kindi kuko igihe kizagera uko yaguka igera nitakibasha kugira gusa sustaininga bwaguke bwayo irangira imenetse ibyo si n'ikibazo cyane kuri twebwe kuko niwe yabyizaniye niyo nkoni ishushe yagiye kugira kwiguteka okay nayikorera ku mutwe wiwe ariko ikibazo nuko si wari ubu ngubu muri murayikorera yabanje kuyikoreza abo bana bari mu gisirikare cyabanje kwikoreza urugo rubyiruko kandi urubyiruko nta muvandimwe nk'acyo tubivuga ari urubyiruko rufatwa ngo barujyanye iwabo bakarutwara hariya hari urubyiruko bafata ku magereza bakarutwara hariya kuko ukazisanga mu gisirikare ni ikibazo so rero njye icyo nasaba FARDC nifashe uru rubyiruko nifashe aba bana barimo batwika n'izisokoye aba bana bashyira imbunda hasi bamanika amaboko muraza aho munisiko iri ntaho itari muraza aho izi ngabo za East Africa ziri muramuzi aho FARDC iri mugereyo mushyira imbunda hasi mugere kandi n'ukuri turasaba na FARDC nabo bakorana kwakira aba bana kubera ko abenshi bari hariya not by their choices bari hariya kubera yuko babyisanzemo either babaye forced kujyamo either bahawe order n'ababakuriye nk'uko tubize mu gisirikare order ni order baragenda Kagame yavugaga ngo nize kubona bigaragara ngo yavuga ngo ngabane ngo iyo ariko ajya muri ziriya ntambara ngo it's good ngo ariko aragaining experience ariko ze ko atarohereza wa muhungu we ujya muhungu we na experience akeneye ko tutazi intambara amaze kurwana niye ko atayo tuzi naba iyo knowledge yakuye muri ya ekore militere yo mu Bwongereza naho handi yagiye yiga naba arakeneye experience arakeneye field experience namwoherezayo
amuhereze kuri Sukoi abaze nawe abone field experience ariko fata abavandimwe bacu akabohereza aho bakaza gupfira aho kuri ama batwari izo Sukoi n'ibindi byose bazarendo yabamaze yabamaze imaze kubakura mu birindiro byabo bitagira uko bingana uburewe ko bapanga bari kwapanga gutera bagatera in a large force number hama bagatera bagafata go ariko that's suicide ni ibintu biri suicide gose kubera ko nkuko nshire umuvandimwe yivuze amaherezo y'iyi ntambara Kagame kwinjira muri Goma nawe yivuze byambisubiremo nta kindi kintu bizamuzanira atari ukwihutisha irangira ry'ubutegetsi bwiwe nta kindi kintu bizamuzanira icyo nje nashoboye ashoboye gukora uyu munsi nahagarike izi ntambara nahagarike intambara nahagarike aba bana akomeje koherezayo n'amaze koherezayo abagarure narangiza asaba imbabazi abakongomani nubwo bitazakuraho ko agomba kujya imbere y'ubutabera abakongomani bafite ibyo ubutabera buzamubaza n'abanyarwanda yoboye bafite ibyo bazamubaza kuko igihe yajya muri izo ntambara nubwo parliament yabo idakora ntiyigezemo approve hari amategeko menshi yishe kugira ajye muri izo ntambara n'ibiki byose ahubwo muvandimwe ashiraho bigeze turakeneye ko iriya komisiyo y'amatora izagira izatuduha cyangwa se na perezidansi sinzi ababifite mu nshingano bafata baba bafite ari ama qualification papers y'abayobozi cyangwa yabo bategetsi turakeneye ko bazatwereka qualification papers za perezida za Kagame turakeneye kuzibona tumenye amashuri yize batwereke amashuri yize n'ama qualifications afite kuko sofa biri question ntacyo singire ngo yagarukiye muri senior 4 nimbaragarukiye muri senior 4 bazabaza bifuko bijya kumugaragara ariko usonga kugarukira senior 4 ugakunda igihugu ukemera ukagirwa inama niba abaturage bakwibonyemo bakwizera ukemera ukagirwa inama ukareka inzego zikigenga zigakorera abaturage ariko noneho kuba ufite uri senior 4 ibyo urimo kwica abaturage urashoza intambara mu karere abana barimo gupfa ntwari hari ibintu byambayeho muri iki cyumweru aho naganiriye n'umuntu ufite imyaka n'umukobwa afite imyaka 21 akora ahantu mu bihugu by'abarabu ubuzima yambi yabayemo ibyo gufatwa ku ngufu n'ibisanzwe kuba azageraho akicwa n'ibisanzwe kuba kandi ashobora no kwicwa bakamukoramo impiko zikagurishwa n'ibisanzwe ariko ibaze ko umuntu yambwiye ngo mu bintu byose yakora ntashobora gusubira mu Rwanda ntashobora gusubira i Kigali 21 kubera regime ya Kagame n'ubu ngubu aba bana bose bari mu gupfira muri kera gihugu ugize neza uravuze ati muri FRDC batubabarire nibabona aba bana b'abanyarwanda bagiye hariya bamenye ko abenshi bagiyeyo ku ngufu barabizi tuzabivuga no mu gifaransa kugira ngo tubibohereze babimenye hari imiryango yagiye itaka ivuga ko abana babo b'abahungu bashimuswe na n'ubu ngubu abahungu barashimuswa bakajyanwa hariya muri DRC bajya kwiga ku nyungu za Kagame ubisobanuye neza ntafite umuhungu w'umusirikare ko atajyayo ngo abira abandi urugero rubyiruko rw'abanyarwanda umubandi mwashire siwe wenyine ari aba senior officers benshi hariya bafite abana babo bari mu gisirikare cyangwa na bene wabo bari mu gisirikare kubera iki bataboherezayo kubera iki baboherereza za Centrafrique kubera iki baboherereza muri Centrafrique muri MINUSCA kubera iki baboherereza za Haiti
kubera iki batabohereza, kubera iki ageze kujya muri izo ntambara zidafite ubwenge, zidafite ziri unjustified, kubera iki boherezayo abo bandi, kubera iki boherezayo abo bandi baje gushakira imiryango yabo, benshi ko baje no gushakira imiryango yabo imibereho bajya mu gisirikare kubera yuko nta kindi kintu bafite bakora, bajya mu gipolisi kubera yuko niko kazi konyine, ubwo nibo buzi bwene buhari, ubwo buzi bwene buhari mu gihugu, nta kindi kintu bafite bakora. Abenshi bajya kugira ngo barumuna babo bike, abenshi bajyayo kugira ngo ababyeyi babo banakuze, by the way bafite imyaka iri hejuru, kugira ngo babashe kubabonera ibyo kubaho, kubera iki batoherezayo abo bana babo? Hageze amamisiyo meza meza, kubera iki abo bandi bo batagenda? Wangiza ukabona abantu ngo rwanira abatutsi, ariko agira gute? Ariko abarwanira bamaze ejo bundi Banyamurenge ntibari barangiye? Ese mu gihugu bo ntibari barangiye? Ni abamaze, iyo agiye kwica umuntu ariko abanza akareba ubwoko bwiwe. Ese Ntwari, uribuka, sinzi ko ayo mateka uyazi, umbabarire, muri 1996 igihe bateguraga Laurent Désiré Kabila ngo batere, sinzi ko ibyo ayo mateka uyazi, baragiye bafata abarideri b'Abanyamurenge n'abasirikare barafata bati tugiye gutera, atari ko twicyo tubasaba ni uko musaba imiryango yanyu iri hariya yose ko iza ikaba mu Rwanda. Abasirikare b'Abanyamurenge bati kubera iki se ibyo bihuriye he? Turatera ariko ibyo gufata imiryango yacu ikimuka, bagasiga ubutaka bwabo, bagasiga ingo zabo, bagasiga inka zabo ngo bajye kuba mu Rwanda, ntibiza gukonda. Hari umusirikare ukomeye icyo gihe wababwiye ngo dufite amayeri agera ku gihumbi cyangwa arenga igihumbi yo kugira ngo uyu muryango yanyu ize hano, kandi kuko harimo abagezeho barahaza. Murabyibuka ukuntu abantu bari mu nkambi ya Kiziba bavuze bati turashaka kwitera mu gihugu cyacu, bati muvuge ntabwo muva hano, ibaze kubuza impunzi z'abandi bantu kwaga gutaha. Ku rundi ruhande amahanga arabizi, bakajya kumusinyisha amakontra ngo bagiye kumushyira impunzi ngo azifate neza. Nibyo ejo bundi Businge yavuze akagwa mu mutego, reka no gutandukira. Nagira ngo mushire ni ukubera impamvu akomeza kubona aya makontra, nta kindi ni uko ntibakorera gusa, buriya hari igihe uba ufite umukozi nubwo aba agukorera, agiye nko kuri botike kugura utuntu akirengereza akakugavura ni amafaranga bamuhaye, ari ukuntu abakozi umva akakugavura kugira ngo bane nitwe nabagira gute nababika. Ukazasanga umukozi yatangiye kugira gute, yatangiye kwaguka, nibyenye ko narimo ndavuga yatangiye kwaguka, nimba se yahora kugavura ijana, magana abiri, magana atatu, bikarangira se kugavura bitanu, ubundi kazaza kanakubwira ati amafaranga data ijana yataye yo guhaha uyu munsi namwamaye. Ibingibi bigenda biburumba bigatuma bagenda banamukuraho n'amaboko, ariko kubera ko bafite ibyo bakoranye, kandi kubera ko akiri amezire yo kuba aramutse agiye muri situasiyo ituma agira asubiza ku byo yakoze, byagaruka bigakora kuri aba bantu. Abantu bakomeza kugira gute, bameze ngo nka yambeba yitwa gute, imwe ikurya iguhuhako, igashona igahuha, nawe nibyo barimo baramukorera. Nakomeza nshyira umbabarire, nako nagomba kukunganira. Nta kibazo, nagira ngo gusa nongere ngaruke ku buryo yagiye akoresha Abanyamurenge arabica, abasirikare bavuze bati ntabyo twemera, barapfuye barabishe, arongera abafata abajyana muri iriya ntambara, bigeze bamwe bati uyu muntu aradukoresha, nibwo ari amashyaka yagiye ashinga yose agendaga acanamo ibice, ukumva ngo abantu bose n'Abanyamurenge ariko bafite amashyaka atandukanye baranahura bagahangana, bigeze ajya mu Banyamasisi na barabateranya. Nuko nguko hazamo bariya ba Bernard uriya yitondera uriya bitaga Terminator uri muri mu rukiko Bosco Ntaganda.
nuko nguko abo ba nkunda nabo babigwamo nkunda ubu afungisha ijisho cyangwa sinzi nuko nabayo ariko ari mu Rwanda banze kumutanga kuza byo navuga kare kuza uri piroman piroman ni umuntu uza agakongeza umuriro akatumuriro warangiza ukaza noneho uri pompi ukaza noneho nguje kuzimya ngo ni ugoma kuzimya ibi bintu birashaje ni turufu ishaje ariko nyine kare wabuzubaza ngo qualificatifs zapagama ibigenderwaho kugira ngo abe yaba president ni ibiki bazatubwira ibintu ibyo yujuje bituma aba president w'igihugu bitari iterabwoba n'urugomo bazabitubwire nta bihari nukuri bazabitubwire kuko nabihari nabihari nuko tudafite ama institution akomeye ahubwo dufite abantu bakomeye kuruta ama institution y'igihugu ariko anshire iyo tuza kuba dufite ama institution akomeye ntago uretse no kuba president n'ubwo yarabaye na executive umurenge n'umusirikare ntari kumuha cyakoze ariko washyira umutekano umuntu ufite ubugome nk'ubu ntagatanga kuri igisirikare n'ubwo yamara abantu afite imbunda kandi kuko niko byagenze Umusirikare naho ntiyari kugera kure kubera ko okay let's assume yuko ari byo koko yahagarukiye senior 4 yari kugera he mu gisirikare rega n'amashuri turatubibona mu ariya announcement ya RDF bahora bagira baravuga bakavuga ati dukeneye abantu bafite lisansi dukeneye abantu bafite sinya 6 batangirira kuri sinya 3 nibaza ko munsi ya sinya 3 batakira abantu nibyo nawe yari kugera kuko regana education mu ishuri ari kifasha mu mitekerereze y'umuntu ari kifasha capacity thinking y'umuntu ariko buriya ubuze ubumuntu bwo hanze ukabura uburere bwo hanze ukabura n'ubwo mu ishuri buriya aba ari ikibazo gikomeye nibyo ikibabaje rero ni aba bana bose barimo kubigwamo abantu bagombye kubaka igihugu cyabo abana baheze hanze abana igihugu Kagame yakigize kare twabuze tuvugana mbere ikiganiro icyo igihugu yakigize ibihuru neza ubwo rero wenda dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ndagira ngo ufate ijambo rya nyuma wongere wibutse aba bana wababwiye bihagije nanjye ndumva navuze ibyo nagomba kuvuga ariko wongere tubibutse rwose nimutekereze nubabwira ngo ni ibigarasha ngo ni abanzi b'u Rwanda ngo barasebye igihugu barababeshye ntago twanga igihugu cyacu kandi iyo tuba tudashishikaje n'ubuzima bwanyu ntabwo tuba turimo kubatabariza turabarahiye mugene muri amakuru abana barimo gupfa barimo kuraswa n'indege n'ibibunda bikomeye barimo kuraswa n'igisirikare cyujuje amategeko gikora kinyamwuga kandi murabizi ukuntu ingabo za RPA zarwanaga ni nako byakomeje ikibabaje iyi miryango nishobora no kurerera abana babo ishobora kurerera abana babo na burenganzira bafite bwo kurerera abana babo ku mugaragaro na burenganzira bafite bwo gukorera ikiriya abana babo ntabwo ariko Kagame yarabivuze ngo muri bifo bagane ibintu bitazi kwamagana ikibi bitazi gushima icyiza bitazi kugira iki muri spineless yarabivuze ubu koko umubyeyi waratwise amezi 9 ujya kubise ubyara umwana wawe bagiye kumugira igitambo hariya si wowe yagiye kurwanirira uracecetse n'ubundi se gupfa uhagaze no gupfa gitwari ibyiza si ukuvuga ukavuga ati ibi bintu ni amahano kuko ushobora no kuvuga n'abandi bagahaguruka bakavuga bikanahagarara kuko ingufu za Kagame ntago ari Kagame ingufu za Kagame ni uko kurebera kwacu nk'abanyarwanda ni nuko nguko guhakirizwa umuco wo guhakirizwa umwuka wo guhakirizwa utuma bamwe bavuga ngo kubera inyungu ngo z'uyu nguyu Kagame ngiye guhemukira umuturage mu gihe izo nizo mbaraga za Kagame imbaraga za Kagame ni twebwe abaturage
ariko dutuma nyine imyitwarire yacu n'ukuntu tubyitwaramo bituma Kagame atugenza uko yishakiye. Tumeze nk'ikiraro azaga kuramo intama akabaga igihe yishakiye, imwe wenda akayibaga kugira ngo arebe gusa mu nduko hameze, indi akayibaga kugira ngo arebe umutwe ukucika, indi akayibaga kugira ngo arebe uruhu ukuntu rumeze, nuko atugenza. Nta gaciro na gato aduha. Nako na gato kandi ashire buriya yo tuvuga ibintu ariyo abantu bumva bibigira ba nibindeba, ariko ikintu ngomba mbabwire abantu nkabo ngabo uyu munsi bibaza ko bafite privilege abandi badafite, nuko wari ufitanye ibibazo na Kagame muri 94 siwe bari babifitanye muri 95, nawe babifitanye muri 95 no kuzamuka ntabwo ari wabifitanye muri 2000 no kuza kujya mu 2005 ukajya muri 2010 na 15 kugera aho tugeze uyu munsi. Sibo hari benshi bari bari banibindeba buriya bafite ibyo bapfa buriya byagiye byagarutse ariko nabo byabagezeho, nta muntu n'umwe ari safe, nta muntu n'umwe ari safe, babimenye. Waba uri ku ibere nk'uko babyita cyangwa bivuga utari ku ibere, nta muntu n'umwe ari safe. Mwese ibi bintu mutahagurutse ku mubiri rwanyu, mudahagurutse nk'uko umuvandimwe yashije kuri abivuga, bizabageraho mwese, kandi ingaruka mwese muzaziteruza amaboko abiri. Uyu munsi abarira barashobora ko ari ababuze abana babo, ariko ejo nawe urashobora kubura uwawe nawe ejo. Rero ibi bintu ni ibyo kurwanywa mu mpande zose, mu ngeri zose z'Abanyarwanda, atakwivangura kugiyemo. Atari uko bimeze, Kagame n'agatsiko kiwe baragiye kwisasira Abanyarwanda nk'uko yabivuze ngo uko igihugu yagisanze niko azagisiga. Nibyo agiye gukora, igisigaye ni ukumenya ese tuzamureka abikore nk'uko twamuretse agakora ibindi byose tukigira ba n'ibindeba, batwara uyu tukareba hirya, batwara undi tukareba hino, niko tugiye kubikora n'ubungubu. Anshire unyemerere nkomereze ko nanarangiza. Urubyiruko mwirinde, mutahe kare, niba icyo kintu cyatuma baboneraho motifu zo kubafata ngo abajyanye bikarangira mwisanze mu mashyamba ya Kongo, mwirinde. Uwo mupira utawurebye kare bitakudakurabira mu rugo iwanyu, taha kare. Batinze gutanaho vugana nabo mu rugo, bwira ababyeyi muvuga iyo mugiye, mubwira ababyeyi banyu iyo mugiye, mubwira abo mubana iyo mugiye, haguma rero abantu muguma muri ya contact, muguma mubwira amagahunda yanyu kugira ngo hagize ikikubaho bagufashe hakiri kare, bakurwaneho hakiri kare. Abandi inzara irabishe, nibyo ubushomeri bubamereye nabi, turabyumva, ariko ntabwo muri mwenyine, ntabwo muri mwenyine, ni benshi bakennye, abenshi n'ababyeyi bafite, ntibafite n'ababyeyi babashakira n'utwo barya basi rimwe ku munsi. Mwigumye, mwihangane, mwifate, mutemeye kwihangana ngo mu ryo tw'Imana iri kurabaha muri uno mwanya muzajya kwisasira Kagame. Aho kazi ko muri RDF, akazi ko muri polisi mujya gukora, nako kugira ngo babisasire, nta kindi. Nta mwana wabo bazashyira imbere, nimwe bazashyira imbere. Izo sokoyi nizinjira mu gihugu cyangwa izo sokoyi nibabohereza muri Kongo, nimwe zizatwika bwa mbere. Ubu bamaze gupfa bari kwapfira muri Kongo, bamaze kwisasira kare, ubu mwebwe muracyahumeka kubera muri aho ngaho. Ariko mutaretse ibintu kumva ko akazi konye ari ako kujya mu gisirikare, akazi konye ari ako abandi mukumva ko ari uguca inkoro no kugira gute no guhakiriza,
mugambanira bagenzi banyu na bene wanyu mujye gupfa nabi mujye gupfa nabi murwanira igihugu ariko nimujye kurwana mu kurenganya abantu mujye kurwana intambara ziri unjustified intambara zidafite zimaze intambara zidafite icyo zigiye kubamarira abakongomani babagize iti igihe mumaze imyaka mumaze ku myaka mufite abakongomani babagize iti hari n'umunyarwanda yigeze yambuka Igoma avuye Igisenyi cyangwa yambuka Bukavu avuye Kamembe agakubitwa n'urushyi babagize iti kubera iki bumva propagande z'abantu bishakira amarongo bashaka ibyo bashyira mu nda zabo mwirinde izo ntambara mwirinde izo propagande ubabwira ngo mujye guta umwanya wo kubaho ibyo mukora bakabwira ngo mujye guta umwanya ngo ku ma social media ngo mujye guta umwanya mutukana mugira gute ese ayo mayinite yoyo barayabagurira hanze mukareba ngo murakeye n'utwo mwabonye mujya kutugura amayinite kujya gutukana ese bibinjiriza iki hari ibyo bibashyirira ku isahani iyo ugiye kugura umuceri ku ibotike uhegeye gutukana n'imbuke yo kigura igihumbi bakigura kuri 500 mumenye ubwenge mumenye ikibereye mumenye igikwiriye icyo gukora n'icyo kudakora mutandukanye kibi n'icyiza amabene banyu n'abakuru banyu n'abatoya banyu bagiye muri icyo gisirikare cy'igipolisi mubahamagare mubabwire baveyo abari muri Congo bigoye mushyire imbunda hasi mumenye ahari FARDC mumenye ahari MONUSCO muhungireyo hama dusabe n'aba bakongomani batubabarire bakira abo bene wacu babahungiyeho mubakire nabo bamerewe nabi nk'uko namwe mumerewe nabi iyo biza kuba ku bushake bwabo ntabwo bari kuba barahungaho kubera ko ntacyari gutuma babahungaho uyu munsi bakaba banezerewe kuba bari hafi imiryango yabo mubakire mubakize kuko nabo bakeneye umuntu yabakiza ubundi mwababyeyi mwe namwe mudashaka kwicara ngo mugire inama abana banyu mudashaka kwicara ngo mubuze abana banyu mwigize ba n'ibindeba ngo abana nibabumva nibagira gute umwana amubwire yange kukumva ariko wamubwiye bitari uko nimuzabona n'umwanya wo kunamira abana banyu nimuzabona n'imibiri yabo igihe bazababwiye muri Congo amaraso yamenetse ni menshi amaraso yakomeje kumeneka ni menshi nubakimeneka harageze ko twitandukanya n'ikibi harageze ko twitandukanya n'icyo cyose cyumva ko kinyota kiguma kinyotewe kuvusha amaraso y'abantu harageze ko buri wese afata umwanzuro afata decision ku giti cyiwe ukumva ushaka amahoro ukumva ushakira umuryango wa amahoro ukumva ushakira neza nuko uharanira inyungu z'igihugu cyawe nuko uharanira igihugu cyawe ugahanya ko kiva mu maboko y'ibyo bisamba mu maboko y'abicanyi n'inda nini za bitari uko igihugu kitabonye amahoro ataterambere baye mu gihugu atamunezero baye mu gihugu natwe abanyagihugu ntabyo tuzagira nkunda kubivuga ngiye kubisubiramo amahoro yawe ni amahoro y'umuturanyi wawe umunezero wawe n'iterambere ryawe n'iterambere ry'umuturanyi wawe iyo mvuze umuturanyi mvuze iki mvuze abanyagihugu bose abanyarwanda bose muri rusange amahoro yabo n'iterambere ryabo ikiza cyose cyabo nicyo kiza cyawe ibyo by'inyungu zacu zindi tubishyire ku ruhande ibyo bindi dupfa ubwo butandukanye bwacu batubeshesha tubushyire ku ruhande nakoze muvandimwe ashire numva andizo konseye natanga kuno munsi nabatekerera murakoze
urakoze cyane muvandimwe ntwari ku bwitange bwawe nzi icyo bigusaba kugira ngo bashe gukora ibiganiro nzi ibintu by'umutekano byose mu mucungana nabyo kandi nzi ko n'ubutumwa mutanga abo mubwira mubakebura yuko batagomye kuva muri iyi mitego abo ngo babagusha mu mitego ba Kagame n'abandi bose banga ubutumwa bwanyu barabwanga cyane ku buryo nyine birangira bavuze bati uyu muntu kugira ngo dukosore amakosa tubwira reka tumuhige tumwica pe niyo solution bafite ariko ibyo byari kera ari naho nkangurira abantu bose muri uru rugamba mukora ibishoboka byose ntimuzabe abantu barwanya urugamba bakarugwaho Kagame nta mbaraga gisigaranye tugomba gutsindura urugamba kandi tukiri bazima ubwo rero ntwari ndagushimira cyane nshimira n'abanyarwanda bakomeje kudukurikira kandi nongera gukangurira urubyiruko kwirinda kujya muri iyi mitego kwirinda kugwa muri iyi mitego niba nakujya nayo ku ngufu genda uzamura amaboko uvuga uti sinshaka kurwana nubishobora kuko nutabishobora uzicirwa ku rugamba kandi uzicwa uwagutumye yigaramiye ngaho rero reka mbaragize Imana babwire ngo naho ubutaha mwari kumwe na Ntwari ndetse na Ashirika Imana mu kiganiro rubyiruko kanguka Imana ibarinde. Yeah.